Aka gata tuhavuyemo tuhavuyemo Shima Yesu, ibyo wakoze byose.
bihagije nibiri imbere uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe bino Yesu urwiyobore warakoze kwihangana mukunzi wanjye rero byari byoroshye amara sare nyinshi magambo n'ibikunsha n'ibigeragezo ariko Imana yaradushyigikiye baranapfa ubuzima bwose twanyuzemo mu byiza no mu bibi agiye mutubara niyo mpamvu twahamagaziye ngo tubashimire natwe bayihanze batubereye abajyanama beza impamvu rero uyu munsi namutegurire ino mpano irimo hano kugira ngo nawe najya ayireba ajye yibuka ibihe bya kera tukimenyana impamvu nabidekoje ubutomo mbonanye bwa mbere namuhaye kato ya bibiliya idekoye muri ayo mabara nagira ngo mubwire ko mukunda kandi tuzakomeza kubana mu byiza no mu bibi kuko twabyiyemeje turi imbere y'ababyeyi n'itorero umunsi wa none rero twabahamagaye kugira ngo tubashimire kandi tubabwire ko mwatubereye ababyeyi beza umwanya mwataye ntabwo wapfuye ubusa nawe iruhande rwacu mwaradushyigikiye twagiye tubabona mu gihe byose twari tubakeneye uyu munsi wo tujije imyaka irindwi tubana imyaka irindwi rero ni umwuzuro w'imana twagiye dukora na byinshi bitandukanye ariko imana yabaye mu ruhande rwacu yabanye nanjye rero yambereye umugore mwiza mu makuba no mu byago yahagararanye nanjye mu bigeragezo byinshi bitandukanye cyane cyane ibyo muri bene data ngiye kwagira hanyuma turagira ngo agafungure namara gufungura turaza kubabwira ibindi arafunguye arafunguye agakoti ka mbere ashyira ku mpande aka kabiri akakabiri nako akuyemo supaneti aka gatatu havuyemo havuyemo iki havuyemo marinete ayo toyota japan amakaza kugira abantu ikintu ukaza nawe ukamuha gusa ariko ntiwakwibwiriza mu makanwa atari agafatika urugero rwiza rurabonera nanjye rero nkaba rwose mushimiye cyane ko ari umuntu w'umugabo mperutse maje rwambaza imodoka ukuntu zigura yari imodoka ihenze cyane yarananiye rwose ntihahiraho ariko warayikuye ayiha umudamu we kubera ko amukunda kandi nibyo bitsinda umudamu mwiza ukwiriye ibihembo ko kugira ngo mwese muramukunda cyane ariko ko amaze ubucuruzi nagituzanye nanjye ntabwo gukora ubucuruzi ariko arabitsinda hasi rero
kuba amugaragarije urukundo akamugaragariza no mu bikorwa n'imbere y'amaso y'abantu bikaba ari ibintu byo kumushimira cyane. Rero nanjye umutima nishimye kandi nshimiye umuryango watanze ibyo batwakiriye ibyo twagiranye uko ibirori byateguwe uko byagenze ko ari ibintu bitwara cyane nanjye nkaba mbifurije ko bakomeza bakagira uko bwiza bukomeye kandi bakakorana ubukunzi rero imyaka y'ubuzima. Imana ibahe umugisha mwinshi, reka dusabe umubyeyi wacu, hanyuma tumuhe umwanya umubyeyi, umwanya ni uwanyu, ijambo ry'umubyeyi. Ndabona ko turi abakristo twese, ariko reka twifashishe ijambo ry'Imana. Igitabo cy'imigani, igice bya 31, umurongo wa 10 kugera ku wa 12 haranditse ngo umugore w'imico myiza ni nde wamubona, aruka cyane rwose Mari Jeanne Micheli. Umutima w'umugabo we uhora umwiringira kandi ntazabura kunguka, ahora amugirira neza ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho. Aya ni amagambo Bibiliya avuga ngo ni ishimwe ry'umugore ufite umutima. Ishimwe ry'umugore ufite umutima. Shimye Imana ko turi hano muri bino birori kandi nta muntu bitanejeje. Benshi muri twebwe twese tuzi amateka twarabashyingiye, tureke wenda kuba muntu n'abana bacu, twese n'abana bacu abenshi turabaruta, twari duhari. Dutekereza ko iri ni ishimwe rikomeye, ni ishimwe rikomeye kubyara abana ukabarera ukabakuza bakagera ku rwego batumira ababyeyi bakongera bakabereka ibyiza barimo bagenda bagira aho tudahari. Tuba twarabigishije byinshi, ibindi Imana ikabibigisha, ibindi abavandimwe bakabibigisha, ariko Bibiliya iravuze ngo umugore w'imico myiza ni nde wamubona. Ubu impamvu Tasi yari hano arimo ashima Imana ni uko Imana yaguhaye umugore mwiza, kandi nta ni wowe ugukwiriye nyine ubona nyine mama gitego nyine niwe wari ugukwiriye ibyishimo. Turakuzi twese uko ungana, uko usa, uko nguko, ni uwo wari ugukwiriye. Yari uwo nguwo, yari uwo pe, yari uwo kandi yari uwo rwose. Hari igihe abantu bavuga ibintu iki gihe cyawe cyo kubaho kwa Tasi rero ni iki ngiki, ubu uriho, niyo mpamvu urimo ukora ibikorwa by'abantu bariho, urimo urakora ibikorwa by'abantu bariho, abariho rero bakora ibikorwa nk'ibyo ngibyo. Nicyo kibazo. Kandi cya kabiri biravuga mu mutima w'umugabo we ngo ahora amwishimira iteka. Icyerekana ko rero Kristina afite ubuzima ni uko uhora umwishimira iteka, kandi ibyo kuvuga ko ni ngombwa. Yobu yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo ahari itangira ryawe ryaba rito ngo ariko bazakwitege hanyuma ariko uzarushaho kugenda wunguka wunguka. Ikibazo cyo kuvuga ngo itangira byo ni ngombwa, batavuze ubundi umuntu w'umusitari wese baramuvuga. Ni uko mwari abantu bazakomera, ubundi umuntu utazakomera ntibamuvuga. Ntacyo baba bakuvuga hikize, baba bagushaka hikize, utazagira aho urenga. Toko umuntu uzakomera wese baramuvuga. Nikikubwira ko uzakomera barakuvuga ni icyo ngicyo. Niyo mpamvu itangira ry'umuntu rero riba ritoya ariko mwihereza akagenda yunguka. Turashima Imana rero ko bivuze ngo agenda yunguka, uwo ufite umugore mwiza agenda yunguka, agenda yunguka, agenda yunguka. Ntabwo hunguka rero buriya Mukamana Kristina, ahubwo hunguka Tasi. Tasi niwe urimo wunguka kuko arimo arafata ku nyungu z'umutima we akazereka abantu. Kuko afite umugore mwiza biriya ngo umugore mwiza ni nde wamubona. Kandi Abanyarwanda uzi ko bavuga ngo kurusha umugore nyine abakurusha urugo. Niba urimo utanga amasomo mu bagabo bakuru ni cyerekana ko ufite umutima nyine. Iruhande rwawe hari umutima wo kurusha umugore nyine abakurusha, ibintu bikomeye cyane. Turashimira Imana rero cyane kuko
soza ntabwo mvuga ibintu byinshi turashima imana kuko Pawulo yandikira abafilipi yavuze ijambo rikomeye igice cya mbere umurongo wa gatandatu yaravuze ngo hari itangira ryawe birashoboka ariko buriya yunganiraga yunganira ariko aravuga ngo iyatangiye umurimo mwiza muri mwebwe aravuga ngo izarushaho kuwukomeza n'ubundi nimugira ubwoba twumva mufite umuryango na mbere nta muryango mwabonaga nawe ari Kristina nta muryango wabonaga afite yari afite umuryango umwe yareba akareba umwe umwe twese twabonaga ari umwe n'ibindi n'ibindi umuntu wese yumva hari ikindi kibazo ariko ndashimira Imana kuko Imana ubwayo amaherezo y'umuntu agenda arushaho kuba meza kurenza itangiye ayo magambo wumvise n'ibyo urimo ukora iyo ni school fees yari ihari niyo nyine nicyo ibyo urimo ukora byereka iyo bitaza kuba ibyo ngibyo n'ibi ngibi ntibyari kuguha avantage yo kubikora nabyo harimo imbaraga zo kuvuga ngo nerekane ko ibyo bavugaga atari ukuri buriya n'umwarimu rero si ubusa abagome ahubwo n'abarimu bagufashije kugera aho ugeze izo ni imbaraga zikomeye yatangiye umurimo mwiza rero muri mwebwe izakomeza no kuwurangiza ntimugire ubwoba igihugu kibari imbere isi yose bari imbere abana banyu bazakomera imirimo yanyu izakomera natwe turabashyigikiye turakomeye abicaye hano bose barakomeye amaboko urayafite imbere n'inyuma nta mpamvu n'imwe dushimiye umuryango wose watutangirije hano dushimiye inshuti n'abavandimwe bano bantu bose bari hano twebwe twese turishimye ubwanyu twaretse imirimo yose twambara neza dusiga ibintu byose ubwanyu ibyo byerekana ko mushyigikiwe rero ubw'imana ibashyigikiye natwe turabashyigikiye kandi namwe mwabanje kwishyigikira imbaraga zose rero ni muri mwe turabashimiye imana Hose kumutima je ni nzu yanje tuzakunambaho shimwa Yesu ibyo wakoze byo ntabwo byari bibasha gukunda kugira ngo tubashe kugira mu gikorwa cyacu nyamukuru tubashe kukihashyitsa nubwo rero twahumbiye ibiganiro byinshi ndetse twagiye twagira ibyishimo bigiye bitandukanye tukaba rero twari tugeze mu gikorwa nyamukuru kugira ngo noneho tugaragaze cyangwa se mo kimwe ibyiciro byacu birushaho kugaragara neza nk'uko rero twagiye tubyumva uyu munsi hatanzwe hanyuma nk'uko mubibona hanyuma murikire mudamu we cyangwa se mu mvugo ya Bibiliya umugore wiwe ni nako Bibiliya ibivuga hanyuma mumurikire impano yamuteguriye kuri uyu munsi w'ibyishimo ndetse abishimira n'imyaka irindwi bamaranye bubatse urugo ko Imana yakomeje kugenda ibagirira neza amumurikire rero impano yamuteguriye uyu munsi ngira ngo rero amumurikire neza imodoka ye amufungurire amwereke mbese amwereke uko iteye imbere amwereke uko imeze uri kubishya ifoto ni byinshi nanjye ndabizi iyizire tuyibanire mukunzi wanjye nza kumara umubabaro mukunzi wanjye shimwa Yesu ibyo wakoze byose tukuragije Shima Yesu ibyo wakoze byose tukuragije n'ibiri imbere uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe bino Yesu
shitsu mutima munda muku tuzibanira mu mahoro mukunzi wanje imibabaro wagize nizibuku kundi ijuru ryateranye uratabawe iyizire Igikorwa nyamukuru cyari giteganyijwe kimaze kuba amaze gushyikirizwa imodoka Madame Titus by'umwihariko rero nyiri ugukora igikorwa Titus reka tuguhe uyu mwanya ntabwo twabonye ko tuganira byinshi ariko nk'amatsiko y'abanyamakuru tugize kuri uyu munsi nagira ngo numve ubundi iki gikorwa wagitekereje gute watekereje kugikora gute mbese muri make byagutwaye zembera kugira ngo gitegure kugira kuri uyu munsi wa nyuma mu ibanga rikomeye cyane umuntu mubana urugo umusa atabizi nigiye kinini nari maze mbitegura ariko ubushobozi nyine bukanga ariko igihekeza kugira birakonda rero hamwe n'abantu twagiye dufatanya kugira ngo bigende neza nyine byadutwaye umwanya n'izindi mbaraga ariko Imana ishimwe ko twabigeze n'ukuri yego by'umwihariko nagira ngo yenda twumve gutekereza kumugurira imodoka yenda ushobora gutekereza kumusohokana ahantu ushobora kumutekereza yenda mu bindi birori runaka ariko kugira ngo ufate icyemezo uvuga ati miliyoni zirenga 20 z'u Rwanda tumize imodoka kuva mu Burayi gera i Kigali uvuga ati uyu munsi nk'uyu mwiza nategura ibirori byiza nk'ibigi mbasha kumugezaho ubundi inkomoko yabyo ni ihe byagenze gute kugira ngo tumenere ibanga kuri icyo kintu gikomeye cyane umuntu wese abatekereza ibanga nta rindi nyine ni urukundo tuyibo ukunda umuntu ugerageza no kumushakira ikintu cyiza gishobora gutuma yishima abona ko bamutekerejeho ko afashe igihe cyo kumutekerezaho ntabwo ari ibintu bidasanzwe bindi nyine n'imbaraga z'urukundo mbere y'uko yenda dufata uyu mwanya nk'uyu nguyu kugira ngo tuze kugira byinshi cyane tuganiraho birenze ibyo turi kuvugana hano kano kanya ngire ngo ni irihe jambo nyamukuru cyangwa se muri byinshi cyane twaganiriye ni iki kintu wabwira madamu wawe kuri uyu munsi navuga ngo ni wakataraboneka ku muryango wanjye icyo namubwira ni uko mukunda kandi ko imyaka yose tumaranye yambereye umugore mwiza rero twabanye mu byinshi by'ibigeragezo mu makuba n'ibyago no mu byishimo rero yahagararanye nanjye rero ni nk'ikimenyetso nashatse kumwereka ko nzirikana urukundo nzirikana kwihangana nzirikana imbaraga yagiye atakaza mu buzima nzirikana uburyo nyine yita ku muryango uburyo akora byose bishoboka kugira ngo ibintu byose bigende neza kandi byose ngira ngo isoko ya byose nyine nta rindi n'urukundo mu minsi yashize ubwo munsi w'abakundana wari wegereje mu munsi w'abakundana nibwo yagutunguye nawe mu bintu navuga ngo byakubereye ikintu gitangaje ndetse gitunguranye cyane bwaba ari bwo wateguye kino gikorwa cyo kumugurira imodoka cyangwa wari ugisanganwe mbere oya ibi urumva imodoka ni ikintu gitwara ubushobozi bunini ntabwo wabitegura mu mezi abiri cyangwa mu kwezi kumwe bisaba nyine kubitegura mu gihe kirekire yego ni ikintu cyiza cyane ariko mama gitego ngire ngo aka kanya abantu bose badukurikiye bafite amatsiko ndetse kumva icyo bitekereza mu kanya kuvuga byakunaniye amarangamutima ba menshi icyo ubundi byagenze kuriya niki kintu cyatumye amarira amanuka ku maso no kwihangana bikakunanira kugeza ubwo ibyishimo bya buri wese abibona mu marira cyane natunguwe muri make natunguwe kuko ntago nari niteze kubibona abantu nabonye abavuye mu majyepfo muhanga hano muri Kigali ahantu hatandukanye ntago nari niteguye kubabona kandi nababonye nabwo mbanza kubyakira kuko nari nzi ko ari indi minsi mikuru nk'uko nabitegujwe njemo hanyuma nyuma nza kubona ko ibirori ari byanjye ubwo rero byantunguye kubyakira birananira cyane ko n'imodoka nari nyikeneye ariko nkabona nta bushobozi twari twagira bwo kwigura ariko yiyeranje nk'umuntu w'umugabo arayigura rero ndamushimiye kandi Imana imuhe umugisha ikomeze kudushyigikira kugira ngo naho imvuye icyuho Imana igifunge ikomeze dutere imbere mu by'ukuri ndamushimiye kandi nishimye cyane icyo gituma amarangamutima ntabashije kuyakontorora nkarira byatewe n'ibyo nabonye ntari niteze Okay, niki kintu wamubwira yenda kuri iyi mpano wakiriye ku ruhande rwawe n'ikintu wamubwira nk'umuntu mumaranye imyaka irindwi
mubana nta gatotsi karavamo kandi ibitero bya satani ari byinshi cyane bidasiba kubagabwaho umurundo icyo namubwira icya mbere no kumushimira ikindi nange ajya kunda kuvuga ngo abona mubera mushya nange ndabona akomeje kumbera mushya kuko buryo ndi kugenda mubonamo uko mwakoshe izibiri tatu uko igenda itambuka ngenda mubonaho ibindi bintu nari niteze kandi byiza ngenda rusha kumbera mushya nawe rero ndamushimiye niki kintu wo muteganyiriza cyangwa se n'uruhe n'uwe mukora utahanye kuri wowe ku ruhande rwawe nyuma kino gikorwa kibere hano muri miriko urabona anguriye imodoka kandi imodoka nawe yarayifite imeze nk'iyi iyo yagendagamo imeze nk'iyi ampaye rero mu by'ukuri nanjye nzi gucuruza kandi nzi no gusenga nzasenga Imana nshyigikire ku buryo nanjye hari icyo nzakora atazibagirwa sinzi umunsi n'igihe ariko bambitsemo umwenda ukomeye ndumva Imana izanshyigikira nanjye nzabanagiye mu giterane na uburyo runaka buzakora gusa sinzi amayeri azakoreshwa yandi abenshi ashiriye ahangaha ariko tituzi iyi modoka ubune ni cye kimenyetso yerekana ku rukundo rwayo ko none musaza mukundana musaza ufite imodoka ubundi iyi ngiyi yo isobanuye iki ku rukundo rwanyu uyu munsi wa none sindi buna bagore ubundi mujye murafite apata arona ubundi yarasanzwe nayo isanzwe imbizi ko ino modoka ayikunda ayikunda yako niyo twagerageza amajirwa n'ahandi yayirebaga cyangwa se n'ahandi hose twajyaga naho twayibonaga abandi bayitwaye yavuga gato barankunda arava yimbirige ya 2010 ubwo uwo mwaka wa 2010 irava yiburayi numvaga nyine ayikunda kuyivuga cyane ubwo nanjye nayo mpamvu navuze nti ngomba kuzayigura atabizi hanyuma nkazamutungura nukuri ni byiza cyane nagira ngo yenda bashimire kuri kano kanya mumpaye kugira ngo tubashe kuganira agitegurire jambo abwira tuwari wawe by'umwihariko kugira ngo nawe igikorwa yakoze arushaho kumva ko cyakoze ku mutima we kuruta uko ari kubibonesha amaso uyu munsi na kano kanya n'iyi minota icyo nkomeza kusubiramo ni kimwe no kumushimira kandi mubwira ngo ndamukunda kandi ndacyakomeje kumukunda kandi mubwira ngo ibyiza biri imbere ntataraha Imana izahatugeza abantu bose bakubeshye kugira ngo surprise be wababariye ndi kugenda mbababarira ni cyo kinyoma karundu ubundi wakiriye muri iyi operasiyo kugira ngo ugirane uburi miriko rero inyoma gikomeye nakiriye ni cya pasi cya pasi yaje kunyereka umukazana wabaringa kugira ngo bashe kugira hano kugira ngo mbashe kugira hano ngo nje guhura n'umuryango w'umukobwa kandi atari ko biri icyo ni cyo kinyoma gikomeye nabonye kuko naratetse nariteguye umukobwa araza mvuga amagambo ngo mbonye umukazana ibintu birakomera ejo numva ndabwiwe ngo turahurira muri hoteli kugira ngo tuvugane n'umuryango kuko umukobwa yenda gusubira hanze naje yo niteguye kuvugana n'umuryango w'umukobwa ntabwo naniteguye ibi ngibi icyo ni cyo kinyoma gikomeye cyane nabonye Imana itubabarire twese titusi Imana ibahe umugisha reka tubareke mugende injira mu cyuma cyawe Imana we ibintu bimeze neza cyane gusa reka mfate uyu mwanya kugira ngo mbashe kuganira n'abandi bantu baje muri uyu munsi mwiza wo kugira ngo famiye ya Tacetitus bifatanye nayo kuko n'abagore inshuti zabo yego n'ubundi ni byiza cyane uyu ni umwe mu nshuti z'umuryango muri benshi cyane bari bitabiriye ibi birori by'akataraboneka reka tumuhe akanya tumusuze muraho neza muraho nshuti muvandimwe amazina yanjye nitwa Pacifique ngire ngo nawe nakanya keza kugira ngo wibwire abantu bakuri ikimanuro kizi aka kanya amazina yanjye nitwa Ntayomba Eric nkaba ndi inshuti y'umuryango wa Tacetus ubundi uyu muryango wanyuze mu bikomeye byinshi cyane mwamenye ryari wundi uyu muryango tumenyanye hashize nk'imyaka 10 ndi inshuti y'umuryango kuko nkuko Titusi yabibabwiye umudamu we bamaranye imyaka 7 ariko ngiye tumenyanye twamenyanye mbere kuko twakoraga umwuga umwe w'ubucuruzi mbere yuko babana dusanzwe tuziranye cyane rero ngiye kubaza ikibazo gikomeye cyane ubundi uyu muryango ubana bitewe n'ibyavugwaga ndetse intambara zari hanze wowe uhagaye kingana gute cyo kurambana ngende utitaye ku byo
ubona uyu munsi wite ku byari biri icyo gihe uyu muryango rero kubera ko nari nsanzwe njyewe tumaranye igihe numvaga ibyo abantu bavugaga cyangwa se amagambo y'abantu nge numvaga nta shingiro afite kubera ko nari nsanzwe nubundi bazi kandi nzi ubunyangamugayo bwabo nkumva rero ngiye kuri ngiyewe numvaga na ari ibintu bidafite icyo bivuze namba yego iki kimenyetso cy'uyu munsi cy'imyaka 7 ishize naba ngo mubare 7 usobanuye byinshi mu buzima bwacu kuko ni umunsi umubare 7 usobanuye byinshi cyane tugende no mu minsi igize icyumweru ndetse no mu bindi bisobanuro bitandukanye by'umubare 7 turabize no muri bibiliya abazengurutse inkike inshuro 7 bavuza amakondera inkike zararidutse ubundi iki gisobanuro cy'impano Madame Titus yakiriye uyu munsi wowe wakivugaho iki wowe wacyakiriye gute mbese muri make ntikiro bitubwiraho igisobanuro cy'uyu munsi Titus yabashije kuduteranyiriza hano kuri Hotel de Mille Collines agira ngo atugaragarize urukundo akunda umudamu we bikaba byatubereye ibyishimo bikaba byatubereye umunsi mwiza ahubwo tukaba twaboneyeho n'isomo ryo kuba natwe nk'abagabo tugomba kugira icyo dukora kugira ngo tuzahure urukundo kuba fasha bacu n'ukuri akaba yakoze ikintu rero cya kigabo rwose cyo gushimirwa yaduteshya ari ryiza ryo kutuma twumva natwe duhugutse mu byo twakoraga no mu byo twajyaga twihugiraho ubu tukaba natwe tubonye ko tugomba kugira icyo dukora ni umwanya mwiza nk'uyu nguyu ubundi n'iki kintu wabwira abantu hari abantu bajya kubana bakababwira ibintu bitandukanye ati umuntu ibi nibi nibi abantu bacibwe intege mu rukundo n'amagambo y'abantu bikagira nubwo bishobora kuba rwasenyuka n'iki kintu wababwira yenda biturutse ku mateka y'urukundo rwa babombi biturutse rero ku mateka y'urukundo rwa babombi icyo nabwira abantu nuko urukundo n'urwa babiri ibindi by'amagambo ntacyo bivuze cyane cyane ko nubundi akenshi usanga nubundi abantu bashaka gusenya ingo nubundi zari zibayeho neza zari zubatse neza ugasanga abantu benshi bakunze kubyivangamo kugira ngo zisenyuke ku nyungu zabo ariko ubundi urukundo n'urwa babiri nibo baba bagomba kwibakira urugo kandi bagatekereza kimwe bakabyumva kimwe bagakora ibyo bagomba gukora batagendeye ku by'amagambo y'abandi nk'abashimira cyane rero ko bo ibyo by'ayo magambo nubwo agendaga avugwa ahuhizwa ariko ntacyo bo byabatwaye kandi n'ubu batugaragarije ko imibanire yabo ari myiza ari nagereranywa cyane dusoza n'iki kintu wabwira abantu aba ari bo bose bagaba ibitero shuma mu gusenya urukundo rw'abikundanira ku nyungu zabo bwite ahubwo batubaka nyine abantu basenya urukundo rw'abantu batandukanye bitewe n'uko baba babibona mu buryo wenda butandukanye n'ubwo ba nyiri ubwite babibonamo icyo nabwira abantu bagambira gusenya ingo z'abandi icyo bagomba kumenya cya mbere n'uko Imana ariyo yubaka kandi Imana ariyo itanga byose kandi ariyo ishobora byose kuko icyo umwana w'umuntu yagambira cyo Imana ntiyakemera kuko Imana yo ihora idutegurira ibyiza na mitego baba bashaka gusenya bashobora kugerageza gutega yose Imana irayitegura njyewe rero ngacike intege abantu bose bagambira imigambi nk'iyo ngiyo ko atari imigambi myiza kandi ko Imana ibi hari kuri buri ruhande rwa buri muntu ko ntacyo bageraho ibyiza rero bakaba badakwiriye kukomeza kujya mu bintu bidafite agaciro reka tugushimire cyane murakoze cyane namwe ijuru ryateranye uratabawe iyizire twibanire mukunzi wanjye nza kumara umubabaro mukunzi wanjye shimwa Yesu